Gabanya. Ese umwana ibintu umbwira ushaka ubona byashoboka wowe? Urandekera umuti w'amagi 2, ushaka amagi 5. Iki se urya amagi 5 gute? Ugomba kurya amagi 2, ubundi uzayarya waje kundeba. Iki se? Niyo nashaka. None se ushaka iki? Ese urabona umwana? Nyine mbwira ushaka iki? Ushaka iki? Nashaka kumureka. Nyine sinawuguhaye se? Amagi 2 mani. Mama wowe urashaka uw'amagi angahe? Nashaka 5 mani. Ego bambe gitano. Shaka amagi 5. Niyo nashaka. Uratera. Shaka umurage w'amagi 5. Vipi? Icyakuzanye kundeba nta nuko washakaga amagi cyangwa nuko washakaga umurage. Wabonaga ndagusura sinagenda nariye. Nere sinakugaburiye. Amagi 2 mani. None nta nubwo nta mvange twatetse se? Oya bro, nta mvange ndya. Nta mvange urya. None dusubireyo mbigutekereze. Byarangiye tu. Eh? Byarangiye. Ko rero nawe uranyongera. Nakongera iki? None mwongera iki? None uranyongera nyine. Nyine ushaka mwongera iki? None se muri iyi Kigali ugira ngo yampaye? Muri iyi Kigali rega ntacyo ubuze. Urumva? Umva nyine nkwereke. Ndakumva bro. Uzi ko wari waje kundeba se? Yego. Twagize bikagira se hari ikibazo? None se ubwo rero ni ukuvuga niba nanone ushaka ngo amagi nanjye nyongere, ubwo nanjye uturawundi urakongera. Ese bwo ngo urirwirirwe ntabwo ngurirwe bro. Ese byo ngo nanjye ntabwo rega nkubwi erega twariye nyinshi, wibuka ko twabanje kurya akavange, urumva? Ndakumva. Tunywa agafana turenzaho umureti. Kwari kugira tubone iki akabaraga. Urumva? Ubwo rero none nitwongera kurya nanone turongera tugira gute kwava. Yego. Ntabwo byavamo. Urarakaye se? Niba wabyanze reka. Okay, reka nkwereke. Umva nyine reka nkubwire. Wowe wirakaye. Ntabwo ndakaye. Umva nyine wowe wirakaye. Wowe ikintu ugiye kunkwereka. Ugiye gutaha. Ejo bundi uzagaruka kundeba. Sinzi ko bizakunda. Oya bizakunda, bizakunda. Ntabwo nzagaruka mama. Bizakunda. Okay, dusubireyo rero mbiguteke. Reka bro, ntabwo nsubirayo. Ntabwo nsubirayo mama. Nyine dusubireyo mbiguteke. None ikindi ushaka ni iki? Nta kintu. Nkeneye tike inshuro ahubwo ngataha. Ah, ndibagiwe. Tike nyibagiriwe ku kabati, ashyira agafunguzo ugenda uzana amafaranga usize ku kabati. Tike akira. Ntabwo nsubirayo ubwo niyo wabyanze. None ubwo ngubwo urataha ni iki? Nari bindi cyangwa nyiri n'amaguru. Okay, ntegereza rero. Tegereza ngende yize. Nari naragutegereza tu. Sawa. Ubugumye aho ngaho, ubugumye aho ngaho. Ndaje ngende nzane amafaranga. Nari bitu ndagutegereza. Abatipe b'iki gihe mwana. Si ubundi mwana abatipe ba Kigali babaye bate? Umutipe uramusura akagucurira ibiryo, ibyo kweri. Abandi n'ama etaje barayatanga, imodoka barazitanga, none kweri ibiryo. Amagi 2 bro. Yari wende biri gihe yagendeye. Sha. Ni danger tu. Ubanza atanagaruka, nagagaruka mani, niko Kigali babaye. N'ubundi kanigendere kandi undi mpamagara mani ubundi anyihera agatike ngende murebe.